Amakuru namenye ni uko 11 babanje kuri Gasogi n'ubundi ari bari butangize. Abo ni bande? Mu izamu, Kadimu Ndiaye. Kabiri, Fitina Ombolenga. Ni ibisanzwe. Namba 13 mugongoni. Gatatu, Bugingo Hakimu. Ni ibisanzwe. Axe, Nsabimana Aimable ntiyakoze umwitozo wo kuwa mbere no kuwa kabiri kubera kwishyuza ibirarane bya recrutement ye, ariko akora imyitozo kuwa gatatu no kuwa kane. Abantu bari bazi ko Kabanga ariwe ngo uzakina, umutoza aravuga ati: "Oya." Ati ahubwo uretse n'ibyo ndanamusigaho. Umudefanseri wanjye. Kugira ngo mwereke ko ntamwemera. No mu bo njyana mu basimbura ntarimo Kabange. Hana kiwango. Urwego rwe ni urwo hasi cyane. Aravuga ati: "Sinshaka gusenya Ati, urwego rwe axe ni urwa yanjye." Gorilla. Umari Nyingi ndetse na Nsabimana Aimable. Ni Makwikwi. ibisanzwe. Defense niyo Kadime niyo ntemera. Gatandatu, niyo nzima Olivier Sefu aringaniye na Aruna Musa Majariwa. Ntibakorwaho. Imbere yabo, niwe Robertinho nzi original. Imbere yabo, Muhire Keveruni kapitene. Uruhande rumwe, Aziz Basane Kuranya, urundi Iraguha Haji, Umugande Chazibare w'Imbarara. Akina icyenda. Mwifurije gutsinda match kuko natayitsinda birasobanukira Rubavu. Rayon Sport bayitegeye amafaranga uko byari bimeze kuri Gasogi, prime ni 100,000, ariko noneho barababwira ngo nimutsinda igitego, hagati y'igitego n'ikindi haraba harimo différence y'20,000 biri bwiyongere. Rayon nitsinda 1-0, iyo prime y'100 barayongeraho 20. Nitsinda 2-0, prime y'100 barayongeraho 40. Nitsinda bitatu, barayongeraho 60. Nitsinda bine, barongeraho 80. Bagacinya bari Nitsinda Igisenyi. bitanu iraba 200. Biriho 200. Bagacinya bari Igisenyi bayiherekeje. Kandi icyo numvise ngo amafaranga abari mu rwambariro match irangiye. Kwa Gasogi barayacyuye, nahuye na ba Sefu muri bavuga bati: "Dore ngaha turayatwaye." Iyo match irangiye ufite igikapu ajya mu rwambariro. Kurambwira Robert ko adatsinze yakwitwaza ngo rero nta perezida Rero ifite. Robertinho nzi na draw ishobora kuboneka. Rayon Sport si urwego rwa Rutsiro, ni Rayon ikwiriye gutsinda Rutsiro ibitego bitatu. Ejo nabikomoje hano, turanabisubiraho. Urwego rwa APR si urwa Etincelles. Cyane. Uretse amakosa y'abatoza ubwabo, gupanga ikipe nabi, gukina defana nta mpamvu. Robertinho, Rayon Sport y'uyu munsi tuzi niyo gutsinda Rutsiro ibitego bitari hasi ya bitatu, utitaye kuvuga ngo iri Rubavu. Ariko Rubavu n'abareyo bariyo, ariko iyo wishemo imyanya nk'ibiri ikipe kugira ngo uyigorore. Yatsinze Gasogi sinawubonye, ariko ngo Gasogi Rayon Sport ngo yagushakishaga itoroshi mu gice cya mbere. Rayon Sport yakiye mu gice cya kabiri. Gasogi yarayirushije. Igice cya kabiri Rayon ngo yabonye, Gasogi yabonye umutuku ku munota wa 60 na ntacyo Rayon Sport yahinduyeho. Ntacyo. Itandukaniro ryabaye ko Rayon yatsinze match. Coach ntacyo yabibonyeho ngo abone ngo akeneye umukinnyi nka Bagayoko w'umutekinisiye uri mufasha kugumana umupira akagabanya igitutu cy'ikipe nto nk'izi. Kipe ntoya nk'izi zikeneye abakinnyi b'abahanga bazi umupira, babandi bakorwaho amakosa ukabona kufura, wabona penalty. Aranze ashyize Bagayoko hanze, niwe mukinnyi urusha abakinnyi ba Rayon Sport bose gukina umupira ku kirenge, kumenya kwiruka no gushotera kure n'iki. None bazi inyuma ya hari Kevin. Noneho ari kumwe na Muhire Kevin nyine. Reka tuvuge ngo abantu nomero 12, kinisha umukaseri umwe Sefu cyangwa se Majariwa, hitamo umwe, ariko imbere ye Bagayogo na Muhire Kevin aribo batanga imipira mu busatirizi bashobora no gutsinda. Ubundi nk'ibi bya Sefu na Majariwa. Ariko wowe urazana ibintu byo kugigirana Sefu na Majariwa. Ushobora kubikina ni nka tactique ukina na Iraguha za Haji ukina na urwego za rwe peri. Iraguha Haji urwego rwe turaruzi. Urumva ni imyanya ibiri yamaze gupfa: umwanya wa Majariwa waje nk'umukaseri wiyongera kuri Sefu n'umwanya wa Iraguha tuzi abakinnyi ba Rutsiro bazi yakiniyemo, kumufata biroroshye. Ubwo biragusaba kuza gusimbuza ibintu utari gukora. Hariya Erenga Kangawe amupingiriye, ikibazo ni iki? Erenga Kanga mu minsi yashize yagize ikibazo cy'amenyo ajya kuyivuza, ntiyakora imyitozo ihagije, niyo mpamvu kuri Gasogi atakoze, ariko ngo barahari nk'umusimbura. Erenga niyo afite ikibazo atameze neza, naba nuko nafata Bagayogo nkamushyira 11, ko umukinnyi muto aho umujyanye hose arakina atanga umusaruro. Byose arigaragaza. Naba nuko nafata Kazungu. Bagayogo agakina 11. Gutegura match ya APR kwiza ni ugutsinda Rutsiro. Abareyo bayiherekeje, buriya abareyo ni abantu tubivuga kenshi. Ntibashaka. Ikintu kibashitura ntikigoye, wowe gishyiremo batsindire match gusa, ubundi nushaka ujye muri Aziya barakugenda inyuma, baraguherekeza. I Rubavu ngo hari abantu benshi biganjemo abareyo barayeyo. Burya ni Rubavu ni hamwe hantu Reyo yisanga. Yisanga cyane. Nabimenye nyuma. Uranazi ko hafi 100% ari Etincelles. Barambwira ati reka reka.